muraho neza ibi ni birori tv ni birori tv turabakunda nkeka ko namwe mudukunda ni ntore Alexi nkeneka yanza kanza ari bakare bakare ya rubabaza rubabaza nditunze nditunze amaronko maronko ya biri ku nzira ya katara buri mwene nde ntawe nyibwira tumenye neza mu by'ukuri mu by'ubwo rukundo kandi subscribe urakoze cyane ntabwo uri umukono uri igisambo gusa Exaxres Paul Kagame abwira Gatabazi ati ntabwo uri umukono gusa uri igisambo perezida Paul Kagame kuwa gatanu yatangaje bimwe mu byagiye bikurikira umuhango wo kwimika umutware w'abakono wabereye mu Kinigi muri Nyakanga uyu mwaka umukuru w'igihugu ubwo yaganiraga n'abavuga ariki cyana cyangwa ari kumvikana bo mu ntara y'amajyaruguru n'uburengerazuba nibwo bwa mbere yari yumvikanye avuga kuri uriya muhango yavuze ko amakuru yawo yabanje kuyabwirwa n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda Lieutenant General Colonel Lieutenant General Mubaraka Muganga wamuhamagaye amumenyesha ko hari abasirikare bo ku rwego rwa ba Colonel yari yafunze nyuma yo kujya kwimika umutware w'abakono Perezida Kagame icyo gihe ngo yabwiye General Mubaraka ati wagize neza kuba wafunze abo basirikare Perezida Kagame yavuze ko nyuma yaje kongera guhamagara umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda amubaza niba hari icyo yari yakoze no ku basivile bari bitabiriye uriya muhango undi amusobanurira ko abasivile batari mu nshingano ze Perezida Kagame ngo yaramusubije ati ok ibyo ndabigufasha noneho indekere nje ndabashinzwe bose umukuru w'igihugu yavuze ko yahise ahamagara muri za ministeri asaba ko bamukurikiranira akamenya mu by'ukuri ibyari byabaye aribwo batangiye kumuvira imuzi abantu batandukanye bari bagiye mu Kinigi barimo n'abari baturutse i Kigali mubo bamubwiye harimo Gatabazi Jean Marie Vianney wigeze kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu na guverineri w'intara y'amajyaruguru amugarukaho yagize ati mu bagiye kwimika bamwe bavuye i Kigali bavuye muri capitale nta nubwo ari abahano abandi ni abacuruzi abandi ni bati ndetse na Gatabazi Gatabazi wahoze ari guverineri Perezida Kagame ngo yabajije niba Gatabazi nawe asanzwe ari umukono ibyatumye ahita amuhamagara kuri telefone amusaba ibisobanuro n'amaseka menshi yagize ati ubwo nawe naramuhamagaye ndamubaza nti Gatabazi uba iki ajyaho sinzi ibintu yasobanuye ndamubwira ati wapi ntabwo uri umukono uri igisambo gusa nti ugomba kuba utazi n'icyo uri cyo wowe
Perezida Kagame kandi ngo byabaye ngombwa ko ahamagara abo yari yabwiwe bose ko bagiye kwimika umutware w'abakono. Arabicaza asanga abenshi ari abo muri FPR Inkotanyi. Yavuze ko mu bisobanuro yabatse Gatabazi n'abo bari kumwe nta n'umwe bagize icyo avuga usibye kujyaho bakavuga ubusa. Nibyo byabimeze nk'aho byakitse ibintu by'amacakubiri ariko muri iriya ntara sinzi aho biri kuva. Abacyaba, abashakamba, abakono mbega n'ibindi ntazi. Abasho, ibishongore n'ibiki n'ibiki ntabwo tubishaka na guverinoma ntibishaka gusa His Excellence abyibereyemo. Icyagaragaye imitwe cyangwa se turadutsiko turacyakomeje ntibashaka kuva ku izima, ntibashaka gutatira igihango gusa ubuyobozi ntibushaka namba wayi kuki bakomeza. Habuze iki? Byagenze bite? Ariya macakubiri bungukiramo iki? Nawe mbwira abanyamusanze ntibyoroshye ni urugamba ako His Excellence yavuze ati mubindekere ngayo nguko. Gatabazi nawe araho aragendemi uko bamubajije ngo kuko yasubije umuntu wabaye guverineri yigeze kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ngayo nguko. Ibi ni Birori TV tugusomera ibyo twasomye, tugusomera ibyo twasomye, tukubwira amakuru twahuje hirya no hino ku bitangazamakuru. Niko kazi kacu kuguha amakuru tumvishanamo. Murakoze cyane. Ibi ni Birori TV kandi subscribe.